yaramerekeje ageza hano Malawi yansikiraga shop asubirayo cha nyuma yawe yagarutse no kudusura rwose nta kibazo amari minsi narongera asubirayo njiye kumva nyuma y'icyo gihe koronije nibwo ngo yahuye n'uwo mudamu numva ramamagaye ngo bamuhanuriye ngo abana mfite ngo ntagarabye mama Vanessa ndi wabwiye umugabo wanjye ko ngo abana afite ngo mfite ngo ataramubwira ibintu byinshi cyane nyine ndavuga wo njye yavuze ikintu icyo gihe nagitekereje nicyo cyanteye gusenga mbona ba pastor Claude bari mu bashyigikira mama Vanessa bona bitwa ba Mutesi barimo bashyikira mu Vanessa ndabyibuka bavuga ko bagiye barimo bavuga ngo bagiye kumuhemba icyo nicyo cyanteye gusenga numvaga n'umutima ugiye kuvamo no gusaduka umutima ngo mwazamwumbariza muti ayo nsibye ko nta n'ubufasha bwawe nyine ariko kugumya kumushyigikira mu mafuti ntabwo ari byiza nicyo kintu ndashaka kubabwira cyane ntabwo ari byiza noneho mfite ngiye gushyira hanze abashumba 30 harimo abagore n'abagabo namabara ya nunungiye nzaro icyo muzangira kuri mugabo mama Vanessa yavugaga akunda yemera ko nawe wasanga yasose yigendeye uyu wamwita agasheri wagiraga gute ndaje ndo muzanira amakuru nkubwira isaha yagende nkubwira ibintu byose nyine byose mbimanure none kugira ngo uzahite umenya ngo juste sinzanukura amakuru nimba yaranyuze mu modoka nzaza nkuzaniye tike Impimuro TV. Iki ni gihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi. Reka nongere mbasuzurumba ikaze mbifuriza amahoro y'Imana ahantu hose muherereye reka nizere ko mumeze neza cyane. Bari mu gitondo muze kugira umunsi mwiza bari nimugoroba muze kugira ijoro ryiza. Njyewe nitwa Vitali ntihinyurwa mbandi kumwe naho uri kuri kamera. Ni kwa kundi tugera hirya no hino hagiye hatandukanye ndetse rimwe na rimwe tujya twambuka tukanambuka n'imipaka tukagira no hakurya no. Uyu munsi rero mbazaniye inkuru imeze nkaho ari inkuru abantu benshi mwari mutegereje kumenya ukuri kwayo. Imbere yanjye rero uyu munsi natumiye Pasteur Juste kugira ngo tuze kuganira uyu munsi ariko kandi nanone turaza no kugira no hakurya y'amazi kugira ngo tugende tumenye ni nibyaho n'amakuru yaho kuntu ameze kandi ndizera ko uyu munsi tuze kumenya ahagije muri iki kiganiro mushobora kudukurikira kuri website yacu impimuro.com aha nicaye cyangwa se aha ndi aka kanya ni kuri Alarm Business Center iri hano kugafi kwa Padre ni ahantu heza cyane hari jardin nziza hari ibyumba byiza byo kuruhukiramo hari ama office meza hari n'amasare yo gukorera mu bukwe ni ahantu heza cyane Evera Pastor ni ahantu heza ndaho ndashima Imana Kristo yeza kuzwi iteka ryose amakuru kimeze mutse kimeze neza cyane uyu munsi nanezerewe kongera kubana nawe muri iki yego murakoze cyane nanjye ndanezerewe umeze ute rero nta amahoro n'umuryango tumeze neza umeze neza ariko hari ikibazo njye mfite kuki abantu bakunda kureklama ngo nta jambo ry'imana wababwiye mu kiganiro kandi tutayadusoza utavuze kuri bibiri ariko nyine ubwo niko baba babyumva arije ubwo tuzafata cy'umwanya wo kubwiriza wenda dusome Matayo dusome Luka tujye mu itangiriro nyine dusome abantu nkabo muri make nicyo ubona abantu bakeneye uyu munsi wa none biga nibyo tuvuga ni ijambo kandi ry'Imana umunsi ubu nimba we umuntu agiye hanze akita umunyakuri mu rupfu ari mu makosa ukaza hano bikarangira abonye ko ari mu mafuti y'agahinduka hari ijambo rirenze ibintu byose aba ari ijambo ahubwo ni uko abantu bo batabyumva kimwe kandi Vitali nakubeshye ngiye rwose Imana ishimwe komenti sinjya nzireba hano bazira mu ngoro tara badasinzira kandi sinyene kuzaba ntasinziri nzajya nkora ibyo nkora ubundi njye mbona gusa ko cyarebwe mwiturize ariko ubwo uzanshima Imana ijye imuha umugisha uzadu ariko hari abantu badushyigikira bakanaduhamagara pe ari nk'umubyeyi ari muri Amerika yambuje kuvuga izina rye ariko ndamushimiye ahantu ari kuko aka kanya kanone yanyemereye ko ari mushiki wanjye Imana imuha umugisha kandi rwose arimo agenda abigaragaza Imana imuha umugisha mwinshi ese ubwo urumva umuntu wenda kuzaza kunsura nuko yarambwiye ati njyewe mbere yuko nguhamagara naragukurikiranye ndagukurikirana ndeba ibiganiro byawe byose ukoze ndabireba byose nta kiganiro ukora sinkurebe ngo nyirangize uri kumva rero uwo muntu
nabuze niyo yaba ari mu wenyine numurwa nibyo nkora ntacho bitwaye arahari ubwo ubwo nibwo butumwa bwiwe nyine nawe azicyakuramo ubwo rero hagatongaho yego nimba hari abantu benshi baraduhamagara bagaduhakomerezaho komereza ojiste nubwo uzazira kuri ariko komereza hari abantu baduhamagara bakabitubwira gusa cyo kimwe muri ibyo abantu bakunda kuri kwawe yes hari abantu bakunda kuri okay ntabwo abantu bose bazakunda kuri n'abantu bakunda ikinyoma kuko hari abantu bamenyereye ko ari bitangazamakuru bimwe na bimwe abantu bakurikirana abantu bakababwira ibinyoma ibinyoma abantu bakabikurikira none rero iwe nuvuga ukuri abantu bazakwanga ariko hari n'abantu nanone bakunda kuri hari n'abantu bakunda kuri kuko vitari hari ibintu hari nk'umuntu ushaka kugira ndahantu ngo abeshye kugira ngo abone icyo abona yego cyangwa se ugasanga hari n'abantu njya mbibona wena nta ntu nzuru toki ariko ugasanga bagiye bicaye yicaranye wena n'umunyamakuru navuze ati ngo tugiye kuvuga kino kintu kuri uyu muntu kandi kitarukuri bari kubeshya nta nkuru kandi abantu bakabikunda di iyo ntangiye ibintu abantu bagira ngo nyine baba batarabyumva neza ariko nk'amakuru y'uyu munsi ariko byumva kuko nge bari abantu batari bake ni benshi ababasha kunyandikira inbox amakuru menshi uretse ko wenda hari igihe igitangazamakuru kiba kitaradomina cyane nabyo bibaho nta n'uwakanga kubivuga pari raporo y'ibindi ariko abenshi bakurikirana impembero tuje gukurikirana ibindi amakuru ya babona ahandi baba barabanje kuyabona yaba ari amakuru y'ubuhanuzi cyane yaba ari amakuru y'ibivugwa babanza kuyabona ahangaha bakazajya babibona ahandi bikutrendinga ariko byahereye abantu batatu bari mu mahanga babanza mbere yuko bajya ku ishuri uwo muntu sinibuka igihugu atuyemo ariko ni namaje kuba inshuti yanjye nimba ari muri Australia we Suwede ari muri Suwede ndanamushuje cyane ari inkuru yarayampaye yambwiye ngo uri kuredinga aho ngaho y'umugabo wo ku Gisenyi yashakanye n'umuzungu bose ari abagabo ariko uti kuki ibintu mutari kubivugaho ni juste nyaro kubivuge mu cyabo banyarwanda bari kuza bakambuka bazi ko baje kwiga bakaba batinganye bakaza bagahita bibera batinganye uti byatuzengereje uti niyo nkuru iriho gusa gusa arabinyohereza byose ko basezeranye n'ibiki byose arabinyohereza uri kumva rero uwo muntu yarambwiye uti njyewe mbere yuko njya ku ishuri ndanza ngafata iminota 40 yo kureba impembero urumva nk'abantu bangahe turabanza tukareba impemburo ibintu yaba yashyize hanze ibintu ya uti nyine niho dukura amakuru nako ntabwo tujya dusora inkuru itarokure kandi mu by'ukuri nubwo bose wenda hari abantu bamwe na bamwe bagenda babivuga cyangwa se bakagira bate ariko n'ibi bintu byadutse byo gutegura vita njyewe ntabwo nakora inkuru nateguye kugira agatsindwa kuko icya mbere bita nta kubeshya ndya nasa nasenze sinarya ni ukuri n'umuntu ugize gutya akampa igihumbi ntabwo ari imbaraga ze zituma gikura mu mufuka ni imbaraga zima none ibaze rero nujya gukora ibintu bitari mu bushake bw'imana ukagenda ugategura ibintu hariya wakubita hanze swat uteguye ibintu byanjije izina ryawe byanjije izina ry'indi bintu bigize gute ise icyo kintu igihe umuza gikura hehe kandi byavaga mu isengero ni ukuvuga nyine waba wisibiye amayira waba wisibiye amayira niyo mpamvu njye jisite ntabwo nkora ibintu ngo binezeza abantu bose ngize amahirwe bikanezeza imana kuko naje ari imana imbwiye ngo se hari inkuru twagiye dusohora inkuru zigiye zitandukanye abantu badutera amabuye ndibuka ko ari njye wa mbere wabanje gusohora ikiganiro niwe wagikoze uvuga ko vava natitwara neza azatwite arazasamira abantu bagutera amabuye memu n'ejo ubundi dukora ikindi kiganiro kivuga ati ngo vava nyamara ashobora kuba atwite abantu badutera amabuye ariko ubungubu muri abaye kimomo kuri cano zose ko ikintu ari ukuri ninjye wabanje guhamagara vava yego abivugaho vava njye ejo yaranyibwiriye ngo ese ubundi aka kana ko nkabyaye akoresha iryo jambo nkabyaye nka mama kagatuma amazi bibatwaye aho se ushaka gutinda ahantu ushaka gutinda ni hehe ni ku nkuru ebyiri n'ubundi twakoze ariko kugeza amagingo y'abantu n'ubundi nabo baduteye amabuye njye ndi kuvuga izo twakoranye ariko hari n'izindi twagiye dukorana n'abantu benshi hari nk'izo twakoranye na ba Ezekiyeli abantu badutera amabuye ariko nyuma yaho ugasanga nta cano n'imwe itari gukora kuri iyo nkuru yarahereye ahangaha mu by'ukuri abantu babyemera batabyemera dukora inkuru z'ukuri kandi zerekejwe n'umwuka w'imana cyane
hanyuma ejo bundi dukora inkuru mu kiganiro ha watanzemo makuru abiri utanga mu makuru pa Charlene utangamo namakuru ya Mavanisi abantu nubundi bari gutera amabuye amabuye ndambireba bagutera amabuye ariko mu minsi mike mike ndahanye ndajidikanya ko abantu bari buze kukwibonera kuri ariko ntibazibagirwe kuri bageze twatangiriye ku mpembo mpembo warumwe ngo hari amakuru nzani kandi nanjye hari amakuru yanjye mfite ndibuze kukubaza njyewe Vitali narakubwiye ngo njyewe iyo natangiye ikintu abantu banzi barabizi nkuko ntangiye ikintu nasenze kandi kiyerekejwe n'umwuka w'Imana mfite n'ishyaka ryinshi hari impamvu yatumye napfa ubundi ni ukuvuga ngo icyo kintu ndagikurikirana nagishakisha neza nkagishakisha mvuga kuri Mama Vanessa nago nakubwite ndaje nze nkuzanira ukuri mu bihe biri imbere se uko kuri rero nakuzanye kagira inkuru uko kuri kwavuye uko kuri nakuzanye kuvuye kuvuye ku rugo mu Mavanisa ya Shehe ubwo kuvuye Marawi aha ubu tugiye kwerekera Marawi online online neza neza abantu turi kumwe reka dutuze tube pose hanyuma twerekere hakurya y'amazi twerekere Marawi tujye Marawi tujye kumenya amakuru njewe icyambere abantu banatwumve neza si ukuvuga ngo dushize hanze umukozi ni wewe wabanje kwishyira hanze atumva inama Imana imugira erega na Bibiliya avuga ati ngo nta cyakorewe mu rwihisho kitazajya kumugaragara kandi hari igihe rimwe na rimwe abantu bari umukozi w'Imana aya makuru ni igice reka jiste mbanze nkubwire kano kantu hari umuntu abantu rero badukurikiye ubanze basoma Bibiliya igice cyangwa ukayisoma inshuri ikoze cyo yigeze kuvuga hari umuntu uzazanga akabwiriza ijambo agasoma muri Matayo no muri akageza mu byayishuri hari uzaza akavuga ariko hari n'uzazanga ha bimwe biri mu rwihisho Yesu yavuze akaba ari w'Imana ikoresha kugira ngo bijye kukaro bijye kukaro ese uwo si umukozi w'Imana ese nari gusoza icyo Imana yavuze reka tubaze abantu badukurikiye tubabaze ngo ari umuntu wateye imbuto hari n'uwazibagariye hari n'uwazuhiye abo bose ntibakora mu murimo umwe bakora mu murimo umwe erega n'uwazisaruye ntakora muri uwo murimo akora muri uwo murimo n'uwazihuye n'uwazitunganyije kugira ngo yongere akuremo imbuto azongera agatera mu bose ntibakorera umuntu umwe rero umuntu azakabwiriza mushimire ko washoboye kubwiriza nihaza utanga ubuhamya nihaza uhanura nihaza ucyaha abantu abo bantu bose bakora mu murimo w'Imana tubanze twigire hakurya katwigire hakurya bumve inkuru nge aya makuru ngo wayakuye kuri aya makuru yavuye mara ubwo se urumva ari ndundi wayatanze urumva umva ukuntu umubyeyi yashenye urugo rw'undi mubyeyi hanyuma akaba akibwiriza navuga mukantera amabuye kanuye kuri okay mu magambo make nabonye nkunda social media gusa sorry kwaje bundi naguhamaye mbona ufungura ugiye kwirebera akantu kari gakozwe tubona ko Mama Vanessa ngo na Irenese Mama Vanessa na Irenese ikintu cyose ugiye tekereza muri social media ndavuga ubundi aba babare bari mu iki ngiye kumva numva n'abandi bapasiteri nari nizeye ngo ni Mutesi ngo ninde ngo mwagiye guhemba ngiye kumva numva urongeye none usubije ho garura ngo Mama Vanessa ngo niwe ngo wishimye nicyo cyatumye Mama yawe aravuga ni ese ijambo ry'Imana rigiye kuzasimburwa na Mama Vanessa uvuga gutuma ubundi tuzamenya dusengera he twizere ibyande ibyo nakubwiraga nti ntabwo njya nkunda social media kuko narihangaye igihe kirekire ariko noneho bigeze harehare nta nubwo ari harehare kuko uriya mugabo si mwifuza igihe azumva akeneye abana azagaruka kuko ntabwo ntawamenya wenda Imana yamuteguriye Mama Vanessa ntabwo yari uwanjye noneho muri make ntabwo mfite kuvuga ngo mvuge byinshi cyangwa ntabwo nkubwiye ngo ubijyane muri social media kuko mbona abantu bo mu Rwanda mukunda social media cyane uriya mugabo twarabanye Marawi tuvana Marawi tujya Swaziland mbesha ko ariho yabonye akazi tujya Swaziland mbona ni bibi cyane nta kazi afite ahubwo turi kuba mu nkambi njye nibyo yashatse tike tujye ajya South Africa kubanza gushakisha akiriho n'umubyara wanjye twemi arakora nanjye nyine nza yasize mfite inda y'umwana wa kabiri ndamubyara nibwo batangiye gutwika amahema yo muri Swaziland batwikiramo abantu ngo babone uburayi
ndamuhamagara ngenda aho ari bagiye kunkwikanje gushaka itike nisubirira iwacu nibwo yazaga kuntwara mbanje South Africa gutya turabanye ariko nkabona ubuzima yatwaranga moto ya delivery nkabona ubuzima bwa Cape Town imbeho yaho arataha apfuna sababazije biki yananiwe navuga ni ko nabya ngombwa dufite uyu mugabo tuzabana aho gute ariko njye mukunjyana dosiye yanjye yo muri Malawi bakuru banjye bahise bagenda baramuhagara tubaje tukagenda ko idosiye yacu yashobora kuba yakurikira umugabo namwe mujye mu Burayi bwanyu nta kibazo dukomeza kubaho gutyo bigeze aho ngo nawapi ibicurana ari gufungana nta byangombwa mfite ndavuga ni noneho sheri wareka ngasubira Malawi nkajya gukurikirana ibya dosiye noneho nawe kuko abana ayo ukoreye yose ubona ko uri kubyakoresha ku bana ukazaba kuguza tugafatanya aho ngejeje ati nta kibazo yari amerekeje ageza hano Malawi yansigira agashopu asubirayo nsha nyuma yaho yagarutse no kudusura rwose nta kibazo amara iminsi narongera asubirayo ngiye kumva nyuma y'icyo gihe koronije bamamagaye ngo bamuhanuriye ngo abana mfite ngo ntagarabye mama Vanessa niwe wabwiye umugabo wanjye ko ngo abana afite ngo mfite ngo ataramubwira ibintu byinshi cyane nyine ndavuga ngo ngiye kumva nyuma ngo bakoze ubukwe ngiye kumva nyuma numva ngo byagenze gutya ndavuga ngo wa mugore waguhanuriye niwe wakubwiye ko abana atarabawe soke uraza umuntu akubwiye gutyo uruhana abana bari bataruzuza n'imyaka ibiri kumwe namubyaye baruta n'ukwezi kumwe ahari kwezi n'igice nahise ntwitundi urumva ukuntu kubarira nyine byari bimeze nk'impanga ubwo rero iyo muri kuri ntuza ndi gusoma n'abana banjye bafite amatelefone bari kubisoma bakajya bareba se muri kumwogagiza ngo arira abana batandatu nicyo kintu cyambabaje ngo ari mu buzima bwiza buriya hari ibintu atazi ahubwo azanshake mubwire uriya bari kumwe ntazamukubita ntazamubwira n'abahora yicira icyicaro iw'abandi ariko azambwire mubwire ibanga telefone ye niyo akoresha mu kwica urubozo akagira gute ntabwo twashwanye no mva n'ubu ngubu nuko ntazi ibyo bamushyizemo aya matorero yaje y'abapasiteri banyu sinzi imana mukorera zigira n'imyuka iyobya imitima y'abantu bakibagirwa n'abana babo nibyo nashaka kuganira nawe ariko njyewe nkora akabye ndetse uri gutaka ngo atunze abana bataratu abe yabyaye yanaruhiye akabarengana imipaka akongera akabagarura atanazi aho baratanabitayeho kubera ngo ari kurera abo bataratu uguma wamumushyigikira koko mwumva afite amahoro ku mutima mbese ubu ariko ni ukuri nawe mbwira nka pasiteri wenda nawe ushobora kwereka kwereka ukabona ari njye ariko ngenzi ko nta kintu napfuye n'umugabo wanjye naje nje gukomeza amadosiye yanjye y'ubuhunzi ngo ndebe ko hari icyo twageraho nawe asigare yewe nawe namusize abona n'imodoka kandi yari ari kuri moto mbere iyo yakoreraga yose yahita agura mu pampas z'abana n'amata n'ibiki byose havuye umwaka ahita abona imodoka atangira gukora muri uba ari nabwo yazaga kunsura rwose umva byose nta kibazo nyuma rero uko umugore yateye ubu azanye na korona akaza avuga ngo abana asabe ibyo ari byo ntazi ahubwo mwazamwumbariza muti ayo sibyo ko nta n'ubufasha bwabo nkeneye ariko kugumya kumushyigikira mu mafuti ntabwo ari byiza ntabwo ari byiza nicyo kintu ndashaka kubabwira cyane ntabwo ari byiza pe Vitali ngaho mbwira ndarangije neza ngaho mbwira noneho rero reka gahinda umubyeyi afite reba uyu mubyeyi uzamubwira imana yuko hari ijambo asorejeho ngenda etape kuri etape ngo mama Vanessa yateye nka korona ngo yateye na korona ajyana na korona nyine ibi ngibi ntabwo ari byo mba mvuga imva ntera amabuye wa mubyeyi we wowe ushyigikiye ama Vanessa amakosa yakoze udukurikirana wa mugabo bagusenyera urugo bagahanura mu rugo buryo bagakora ibyo ngibyo muri ubwo buryo uragira ngo nceceke badusubize njye nzapfa nka fene ese biriya bintu batubanje kutubwira mbere utubwira kuri aya makuru ya ama Vanessa utubwira ko yahanuye ubwo buhanuzi nyine uwo mudamu wa minisitiri muri Malawi avuze avuze ko mama Vanessa yahanuriye umugabo amubwira ko abana afite atarabe aya majwi wari uyafite aya majwi ntabwo nari uyafite ubwo rero bituje icyo gihe ngerega Vitali nakubwiye no kubwa mutabazi nakubwiye ko nafashe iminsi ine nkasenga keretse madamu wanjye ari we uguhaye ubwo buhamya
nibindi nta muntu cyangwa gukoraho nasenze ngewe ndabanza nkasenga kuko rega impamvu nsenga ni ibintu babyaje mu mitima y'abantu imikangirika indiga sankiraho indiga heraho ngaho kuyu abantu bamaje guhaga ubuhanuzi bamaje guhaga imana none ufitare mana yanjye mfite amakuru menshi ubu ngubu noneho mfite ngiye gushira hanze abashumba 30 harimo abagore n'abagabo n'amabara ya none ngenzara icyo muzangira bazakwicaje nta kibazo neza gupfa ni ikibazo niba hari abantu nabonye babagome n'abarokore ngiye niyo ndabarokore ubundi se bazanyica ndiho niba hari abantu ba mbere n'ubundi sindiho ari ibintu vitari nienza nzarwana n'ishyaka mite mfa koko ariko birababaje kuba nimba umuntu afite ikibazo nagaragaza ikibazo afite ariko yere kwitwaza ubumana nimba umuntu ashonje navuge ko ashonje nimba Vanessa yaguye naza agaragaza intege nke natwe twese twarazigaragaje kandi Imana itugirira neza ariko bere guhanagura Imana mu mitima y'abantu kuko Imana iracyahari Imana iracyavuga Imana iracyakora Imana iracyakiza kandi Imana iracyataba ndebe uyu mumama yanze kujyana n'umuryango w'Iburayi arahuze ati nge ndagukugenzagumana n'umugabo wanjye tumuhane tugire gute reba agahinda afite sibasa agahinda reba abanyamahanga agahinda ubwabo bafite nye kubona umuntu wakoze ibyo akajya muri zopaya akavuga uti Imana irambwiye uti bari abana ntago ari abawe bagakora ubukwe bavuye mu bagiye South Africa bagiye hose barenze ibihugu bingahe umugabo abizi mama Vanessa ubwo abizi bagakora ubukwe uri kumva umwana mama Vanessa yabyaye uri kumva n'abari yabo yabyaye none koko njye yavuze ikintu icyo gihe nagitekereje nicyo cyanteye gusenga mbona ba pastor Claude barimo bashyigikira mama Vanessa mbona bitwa ba Mutesi barimo bashyigikira mama Vanessa ndabyibuka bavuga ko bagiye kumuhemba barimo bavuga ngo bagiye kumuhemba icyo nicyo cyanteye gusenga numvaga n'umutima ugiye kuvamo no gusaduka umutima ndamva hano nahereye nkurikirana ibintu ndagira ngo mbikurikiranye ejo ndagira ngo mbikurikiranye ejo abantu b'abakozi b'Imana nkaho bagiriye umuntu inama y'uko yabigenza neza nimba ari n'ibyo abandi akabirikora nta udaseko kandi udacuze ubundi jisite reka njye mbanze nkubwirekane ni ijambo rigeze kuvuga ubwashize nari ndi muntu kubwiriza ikiganiro nakoze wenda abantu barakibuka simbizi ariko naravuze ngo nta muntu banywereye ku iriba ritobamye cyangwa se iriba ritobamye ntabwo rijya rihereza umuntu amazi meza ese baragira ngo mvuge iki nurusi niba tuvuge niba uri umupfu urazura undi muntu kandi nawe warapfuye rega vitari ngenze umushumba mbananze kuvuga izina kubera ko yabaye divorce nka kane ingo zose yasezeranije ziri divorce ari hano mu Rwanda aba kuri social media wotwaje ingo zose yasezeranije ziri divorce abageni bose yagiye asezeranya yambika impeta nta n'umwe ufite urugo kandi njye ibyo nkubwira mbihagaze nzi ingo zirindwi zanyuze mu biganza bye kubyumva abantu rero nibabe maso abantu rero nibashishoze nibajya no gusezerana ahubwo babanze babanze erega niko bimeze ibyo niko bimeze ijana nibabe maso ikindi cya kabiri imitima y'abantu irababaye njye niko agahinda mfite nkubu hari abantu bo mu mahanga ko nkoresha iryo jambo bajyaga banyura ku bitangazamakuru bakifashiriza abakene ariko ubu barabyanze si uko kandi badafite amafaranga amafaranga barayafite nicyo bakoraga bari barakiyemeje ariko bamaje kubona ukuntu abantu bari kubatekera umutwe urumva hari umurimo w'Imana upfuye hari umuntu wakagombye kuba agiye ku ishuri apfuye hari n'abantu babiri nzi babuze uko bajya ku ishuri abo ngo bakagombye kuba bari gufashwa ariko batekewe imitwe abantu abantu batumye umurimo w'Imana uhagara none ngo tuje dushyigikire abantu wafashe ngo ibitoki n'ibiki bagiye kumuhemba ntibahembe nta kibazo ko wavutse umuziranenge ariko hari ibintu nashaka hari ibintu nazihangana vitari nta kubeshya iki si ikizibiti cya mbere
noneho nimuzanira ikindi kizibiti vitari nako nyuma yaha buri wese amenye ukuri kuri nyuma yahangaha nyuma yaya majwi ahangaha ubwo sinzi icyo bashobora kuza kuba bari gushaka kubera yuko uyu mubyeyi arababaye nje narabikubwiye andi makuru sa ubwo vitari andi makuru nshobora kuzakuzanira ejo bundi kuyu mugabo mama Vanessa yavugaga akunda yemera ko nawe wasanga yasose yigendeye uyu wamwita gasheri wagiraga gute ndaje ndo kuzanira makuru nkubwira isaha yagende nkubwira ibintu byose nyine byose mbimanure noneho kugira ngo uzahite umenya ngo juste sinzanukura amakuru niba aranyuze ku modoka nzaza nkuzaniye tike tike y'imodoka yabari yakatishije niba aruriye indege nzaza nkubwira ngo indege yagiyemo niyi saha gutya bimeze gutya kandi byose ngiye nzaza ejo mu ndahanga nagerega njya nkora ikintu gice cyetse ubwo napfu ntabwo nabwo nticyaba ari igice Ernest natangiye vuga uti uwo Ernest ari kuvuga umwitashero umwita iki yasinyanye nayo ibintu bingana iki ko atakwigende yaragiye uyu mugore ariko asa niwumvisha ibyo avuze aravuze ngo uriya ntiyamukubita ntiyakubita mu Vanessa ntiyanamusakuriza pe ni intama y'Imana ariko iki agikora kuri fone akakwita urubuzo asa niwe udatekereza iryo jambo rinteye ubwoba niwe utareba se rinteye ubwoba niwe utareba se niwe udakurikirana na social media ariko reka twibaze tuvuge ko abari abana uriya mudamu afite tuvuge ko atarabe kuko umuhanuzi yabihanuye dore ngo nk'uko mama Vanessa yabihanuye ariko se nibaza nkavuga ngo kurera abana babiri no kurera batandatu nyine se si ubyumva wewe ikigoye cyane niki rega vitari abantu bajye bashyira umuntu muvanye Malawi mukajya Swaziland mukava Swaziland mukajya South Africa uwo muntu ndimo mugenanye urugendo rero mama mufitanye urukundo rukomeye utavuga se none umuntu araje agusanze South Africa mwise mugenda ngo wewe reka tuvuge ko tuvuge ku bijyanye n'urukundo ushobora guhita uwa gatandatu basi bwa babiri bitewe n'urukundo ariko se urumva ariko se ubwo rukundo rwarega ubwo ni neme nimba ari juste bibayeho ni nemere ko madamu wanjye namwanze nere kubesha abantu urumva mama Vanessa niyere kutubeshya urugo rwaramunane n'undi uramunane n'undi uzamunane urugo rwaramunaniye n'urundi ruramunaniye n'urundi ruzamunaniye mu gihe njye nazanye ubuhanuzi ahangaha ndabivuga abantu ntibabyumva ubuhanuzi imana yari yampaye murangira inzira y'uwiteka imana yari yambwiye ayirengaho mbese muba mugira ngo nkore iki kandi icyo gihe wabivuze ataratangira kubwiriza cyane uravuze ngo niba mbyibuka neza uravuga ngo azafata inzira ajye gusaba imbabazi mwa dukuye yego kuko umupira urengeye ni urengure yego icyo kintu cy'abantu bajya bakizirikana abantu be kuzihesha amahoro ngo itoro rimwe riragutenze ugiye murinde ni bintu akuru uracyaziritse uraziritse kuna ibintu avuga ngo ikibazo kwa mwisi no mu ijuru kiba gihambye abantu rero nibereke kwihesha amahoro ubu se tewe ko yaje agasaba mureke icyo gihe nabikubwiye nti ari izina tewe na mama Vanessa niriye rubyibuye ko yaje agasaba imbabazi yarananiwe kujya muri indi torero ko afite amavuta ko yasabye imbabazi ameze atetewe ubu ni ubukire kuruta imyaka yaba yarabaye ibihugu yongoza nyuma yo gusaba imbabazi byamuhinduye imba byamuhinduye umuntu uciriritse ntabwo gusaba imbabazi njyewe n'ibyo bintu ibyo mbwiye abantu ariko abantu nimwumva nimba nkuzaniye ubutumwa kuri social media sikandari yawe ariho yabereye abantu numvisha abantu bari kuyanga abahanuzi ngo ubundi kuki wabivugira kuri social media ntago duhanurira abo kuri social media njye simpanurira amazina akomeye uwo vitari waransuye ku rusengero nta bantu wasanzemo babakire n'abakene bagiye bavanze nuko rero rero duhanurira ingeri zose nzagaruka jite uzagaruka duhanurira ingeri zose uw'imana idutumye niwe tubwire ariko nimba hari ibintu byateje saga nk'uku nguku baba bagira ngo imana itumire hehe no muri stade itumayo no muri perezidansi itumayo abantu
abantu bo nibazagire ngo umuntu arashaka kurira hiti gute hiti nayiriye ke hiti nayiriye ke cyokoze aba nazanga nkakura ni nk'igihumbi cy'idolari ubwo nakagumye nshaka nk'amatiti y'abana kaze ariko ndizera wa Mavanisa uretse kwewe ko ari umukozi w'Imana nta yindi mikarire ye ni ukuvuga ngo rero nituza n'ibintu ahangaha Imana idutumye uzabifata nk'inkuru bizamubere nk'inkuru uzabifata nk'ubutumwa bizamubere nk'ubutumwa uyu munsi wa none nuko hari social media itari yakagwira nzi neza ko hari ubutumwa bwinshi bwakagombye kuba bwaranyuze kuri social media n'ibyagiye bibaho mu myaka yagiye ya kandi hari ikintu abantu bundi batajya birengagiza bakurikirana social media rimwe na rimwe bakurikirana ibintu bigamije birengagiza ntabwo bajya bibaza impamvu abapasiteri basohoka muri ADPR ugasanga bajya gushinga amatora ariko babaye ibicamuke babaye n'inzererezi cyane nuko bavuye mu matorero yabo bafitanye ibibazo n'amatorero batabanje kwikiranura n'amatorero yabo bakajya gushinga yandi bakaba bazi ko bagiye gukora umurimo w'Imana ariko ni ibicamuke n'inzererezi ahantu umurimo ushobora kujya kuwushinga ugakomera nuko ubanza kwikiranura n'itorero uvuyemo rikakubohora ukajya gutangiza umurimo uko niko kuri abantu bari kwihesha amahoro mu bintu bitabaho ntibishoboka ariko njye ndakubwiye ngo sinzi twigeze tuganira inyuma ya kamera nkubwira utubazo nari naragiranye na papa hari ariko mu gihe ntari narakagiye ngo ameshe umugisha mbwira uti mwana wanjye nahoraga mpura n'ibibazo ya ikintu abantu bakimenya nahoraga mpura n'ibibazo hari abantu batekereza ngo wende uruvuze ku cy'ababyeyi ngo niba senga Imana narakijije ngo niyo umubyeyi yamvuma none nagirana nabo ikibazo Imana izakumugisha utarabanza kwikiranura n'umubyeyi hari imigisha izaba yifunze iribana iribana rwose wenda iribana ariko Vitali nindi umubyeyi avuga uti warwanawe uri ikigoryi aga umwana akabikigoryi ni gute umbwira ngo umubyeyi nta ruhara gufite kandi umubyeyi nawe ari umuremyi rero kuba ndi hano ni papa wanjye wafashe mama wanjye amutera inda babyara Rivera cyane urumva babyara umuhanuzi kuba ndi hano yego ntabwo ndi hano ari ibisheke byahuye imbaho no uwo muntu rero kuki ntari kumva ko afite uruhare ku buzima bwawe kafite ububasha n'ubushobozi n'imbaraga ku buzima bwawe igihe ampesheje umugisha mba ngomba guhita nakira umugisha mu gihe mubabarije umutima urakira ingaruka zo kumubabaza uyu munsi wa none nimba itorero rikureze ugakura ukarivamo nabi menya ngo n'ibindi byose ugiye gukora bizakubera bibi sinibuka uraza kunyibutsa ngo uwashyiriye se udushyimbo akanamushyira n'umuhigo akagenda akatumutekera akatumuhereza neza abigatuma yiba umugisha wa murumuna we kuki umugisha wa murumuna we watwawe n'uko undi agiye kita ku mubyeyi kandi none yego ni mubyeyi wabikoreye uwo mwana mutoya ko mwana mutoya iyo arinda ye yabwiwe neza yuko gatoya azaruta gakuru yego uko bagenda bakura kandi icyo gihugu kitabyemeye umubyeyi kuko yari azi ibanga akora tirike neza mwami mu gihe Sawuri nimba ari Esawu yari yagiye guhiga Yakobo bari aho hafi umubyeyi amutunganiriza utuntu neza agaburira umwana agaburira se mutoya atamuhesha umugisha ni kumuhesha umugisha umubyeyi yarangije kumu aravuga uti nyamaze nubwo mpesheje umugisha umuntu ariko byari byarangiye yari yamurekuriye umugisha abantu ni ukuri bino bintu tuba turi gukora cyangwa bino bintu tuba turi gukora abantu rimwe na rimwe ntabwo babyumva ntabwo baba bafite iki ujya ubona n'abantu ugasanga avuye mu gihugu atumvikana n'igihugu ariko ugasanga n'ahandi hantu agiye abaye inzererezi n'igicamuke abantu niba banze bamenye ngo gakondo yawe kavukire yawe umugongo waguhetse umuntu wakureze umuntu wakubyaje ikintu runaka ntabwo wajya ahantu utandukanye nawe mudafitanye amahoro uzatuza umva reka nkubwire Vitali n'ukuri ko gahunda zimeze n'ukuri icyo nababwira cy'abantu njye nta kibazo mfitanye na Mavanisa sindanahura nawe ntaranampamagara namwamamagaye namwita wamwita murumva ariko nimba njye nkuzaniye ubutumwa nkanabimenye ko bwakugezeho nta kindi nimba uyu sinabunegereje ukabwereka ko nta n'icyo buvuze
kuko wabona ko ugitanga bura butumwa nibwo mu Vanessa mu minsi mike yahise ajya kubwiriza yahise ajya kubwiriza dore nuko nguko naje mbwira mutabaza nave kuri social media Vitali umbwira ngo mutabazi ko atayivuye na gusubije ngo iki arambwe ngo nibisigiye kumwota nibambwe narakubwiye nibintu bigiye kumubaho itondo bikurikire neza icyo warakimbwiye Ndiyane nageze kuri mubaza mu kigano mbwato ngo se ko baguciye kuri social media ukabiyigarukaho. Niba aramwe ngo ninyiga guhuma. Nageze ko. Ariko nyine yarabipinze cyane. Sawa rero. Yo simuzatege ko nzaza nkagira gutya ngo wi. Wapi? Fite aho mvuganira n'Imana naho nyibwire. Fite naho utitirira. Fite naho ntitirira. Uzano kuri social media ariko nindi Imana imbwiye ikintu ngomba kuza nkakivuga. Ubu ngubu Vitali naraye nsenga ndaransenga cyane iri joro sake narandi gusenga mbona uwiteka Imana yongeye yahaye umugisha abantu bari mu bihugu byo mu mahanga bagiye bafasha abantu mbona Imana igomoreye ikintu bita umugisha nimbwira umugisha ariko umva umugisha mbona uwiteka Imana azanye ikintu bwa byutse naho z'impanura mutabwumva nagiye kubona mbona Imana isutse ububyutse muri iki gihugu cyacu Imana irambwira ngo abantu bari kuvuga ko inzara izatera mu gihugu irambwira ngo nimbwira abantu ko nta nzara izaha Imana ishi nta nzara Uwiteka Imana agira uko abigenza se barajya mu manuwe ngo inzara iraje ngo barapfuye barashize ntabyo yambwiye njye Uhoraho yambwiye uti nta nzara kandi ugakimbira ko nta nzara ubwo nanjye nzahera ubwo njye paka nta gahunda yo gusa ariko ibibi nzabivuga ibyiza mbivuge kuko Uwiteka Imana ari mu ruhande rwanjye nta muntu ubisha azaba nta muteze ko njye nabwiye nti nshaka nko kwamamaza ibintu byanjye n'ibikorwa namanukana n'ikipe hano buri wese avuga icyo Imana yakoze musengeye nibihamya bihari n'imiryango n'abagabo nyabagabo n'abantu bashitse bantu bari barabaye ibire barabaroze bantu bari barafite abadayimoni abantu bari abasazi bantu bari barahumye hari azasake abantu basake mudukurikiranye murabizi ejo bundi ibintu Imana yankoresheje yige nakubwira nagiye abantu bari barahumye nsiga Imana inkoresheje bari kureba ntabwo nkeneye rero kwiyamamaza ntabwo ari Uwiteka Imana we nareba bikwiye azanyamamaza sinkeneye kuvuga ngo umuntu ana amafaranga Uwiteka Imana nabona nyakwiriye wowe nkurikiranye azagukoresha umpa amafaranga mbeho ariko nabona bikwiriye ku buzima bwawe ariko sinteze kuzaza ngo mvuge ikinyoma ngo nishare na Vitali ngo dutegure ngo inkuru ngo tugire gute ngo tubeshye abantu ntibizabaho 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 Vitali utarabeshye muri cyage wari umeze nabi kuri cano ufite subscribe senka igihumbi ukakigeraho umuntu yarebwa n'abantu 50 ndabyuka nije ngendebwa n'abantu senka mwagafata none washize imyaka ndebwa n'ibihumbi umva ngo bari bwo umuntu none ajya kubeshya ntabwo byakunda Imana izanabituriye nta nubwo Imana ari kubizamura ngo ntabwo Imana ari kuzamura impemburo ngo bibe bigeze ahanga ntibyari gukunda rero ndagira ngo mbwire abantu nimba turi hano ubwo nimuhaguruke dusenge tuba tuvuze dore imbogo nitumusengere kuko ejo biramusohoraho urumva nimudasenga cyokoze nyuma muzavuga uti nyamaze juste yari ahantu ahantu hari harimo umuhanuzi urumva nimuzategereze ko ngo nza nkavuga uti roba so paya mando gerere tayini uti mwumve weho uti wafata kunda yawe uti wafata ku mutwe hoya Uwiteka Imana ashobora kugukiza navuze afite ubwo bushobozi afite ubushobozi bwo kukuntumaho afite ubushobozi nawe bwo kukubwira ngo mpamagara ukindeba nimba ari njyewe Imana izanyiza mu gisubizo cyawe nta handi hantu uzakibonera bizarangira Imana imuje nawe ariko ntabwo ari njye uzabigira mu ruhare kandi ndabizi ko hari abantu bazaza bakagusaba imbabazi cyane bitewe na comment bagiye bandika
bitewe n'ukuntu bagiye babagupinga cyane ari abantu bazagusenda bazazinza nibatazi ubundi ngiye yumpinze uwiteka imana araguhana niyo mpamvu uje ubona ntajya njya mu bintu byinshi ndabizi ko ari abantu bazagusenda ariko hagati aho ngaho ku magambo wigeze kuvuga ugati munanyu uri mwitero rya gute cyane aranza asaba imbabazi narabimubwiye agende rya mubohora akajya bwirizayo nta kibazo nta kibazo yajya kubwiriza handi okay ariko yarabanje gusaba imbabazi imbere y'itore cyane kandi hari na kamera niko wabuze cyane mama vone sasa imbabazi ntawe kuko ari ibintu hano abantu bajya bagira bajya bavuga ati ngo mushobora kugira n'umuntu ikibazo ngo ukiherera n'Imana ugasemba oya we na Yesu arabivuza aho zareka mbireyo ujye kwikirana na mugihe cyo kintu n'ikibazo nimba nagiranye ikibazo na Vitali aha nimbire Vitali ni Vita na yenda wabana njyarye ati mbabarira ariko mu biti Vitali mbabarira uko ibibazo bibaho nimbira ngo ndakubabariye imbabazi nzaba nzicyuye cyane uko byumva neza ni nk'ibi bintu abantu bihaye ibintu byitwa guhiga imihigo ari nayo itumye abana b'Imana bapfa bakavuga uti Imana nungorera ikintu iki ugahura n'umuntu akagushuka uti ku mihigo yose wahize nimba warahize imifuka icumi ya sima n'utanga itanu birapfuye saba Imana imbabazi ko yaheze ntuhigure ariko uyibwire ko nubona uburyo bwo guhigura uzahigura uteka Imana zakubabarira kandi anagushyigikira muri izo nzira aha niyo naje kubona ko ibintu by'umuhigo biba bigoye iyo wahize iyo mifuka icumi iyo uvuze ngo Mana mbaba nimbo n'uburyo nzahigura Imana iguha uburyo bwo kubona amafaranga ahuye n'imifuka icumi ati ngo ishuri ndaryishyura iki inzu ndayishyura iki ndabigenza nte naho hantu umuhigo ukomereye nimba wari warahize ko ari abantu uzajya ugaburira nimba warahize ko ari abantu uzajya wambika nimba wari warahize ko hari abantu uzajya wishyura mu mashuri cyangwa ukagurira amakayi ukabihiga mu mutima wawe ugacibwa intege n'abantu ni akazi kawe muvandimwe icyo nkubwiye cyo utangire uhiga urimo n'Imana itarakugeraho abantu nibahigure ndakurahije njyewe ibyo ni ibintu nabonye vita kandi narabibonye none abantu nibahiga umuhigo beguhiga umuhigo nk'ikintu kiri buze batekereza ko ari cyo kiri butere Imana gukora yes nibahiga umuhigo nk'urukundo bayifitiye yego cyangwa se bahiga umuhigo nyine umuhigo bagiye mu mutima wabo cyifuzo runaka uvuge ngo Mana ndumva nifuza ko niramuka bigenze gutya nzakora iki ngiki ariko ye kubihiga nk'umutego agiye gutega Imana ndakubwiye ngo Imana igiye gutabara iki nanyi nzakora iki Imana igiye gutabara abantu nge nabyiboneye kandi abantu bazagiye kwisha bagiye gushima Imana Imana igiye gutabara abantu kamba ndetse undi ntabwo nkunda gufashizwa kuri kamera oya niba tabara ariko uwiteye iheye kubagiye bakora ku mpemu cyabuhanuzi bumanukiye cyane niba tabari heri yaha Imana igiye gutabara abantu rero ngiye ibyo ngibyo nari nkubwiye Vitali hanyuma yabandi yifuza gutabarwa nabo batangire bakore ariko kungako ninge ukivugenda kungako ni ukivugenda ariko ukuri ariko ni ari ku jambo ry'Imana nuko iyo ubibye usarura kandi bigashakanga birashobora kutasarura ejo birashobora kutasarura ejo bundi ariko iyo ubibye urasarura kandi usarura ubishyitsi rero Vitali n'ubundi ni mu ntera amabuye ku bw'aya mavoyisi ariko simusiga ngiye kuzana hano wenda tutaragaruka kuri iki kibazo cya Mavanisa hari akantu batangiye umbwira ngo umuntu wakohereje ngo evidence n'ibindi bintu akubwira ngo abantu ngo bari kuva mu Rwanda cyangwa se muri Afurika bakajya kwiga i Burayi bikarangira babanditse yes ibi bintu byo bimeze bite umva ni ikibazo ngiye yampamagaye afite n'agahinda gakomeye afite agahinda gakomeye ni umuntu w'igisenyi yagiye afite imyaka 30 n'ibiri agezeyo yambwiye ngo ntibabashaka gukora akazi babashaka kuba ubuzima bwa gisobanuro bakemera neza yuko babana n'abagabo ku bagabo sinzi umuntu yabwiye w'umunyafurika nayo cyangwa umunyarwanda wakoze bene ubwo bukwe ngo niyo nkuru yaherukagaho ariko muri icyo gihugu Suwede niyo nkuru iriyo y'umunyarwanda washakanye n'umuzungu bose araho yayanyereje amafoto kubera kwanga gukora vuga uti ni ugucyaha abo bantu barimo bajya mu mahanga abo bantu barimo bahabwa amaviza abo bantu barimo ni ukubishyiramo
intuza cyane imana ya guma kawa rero ugasanga ariko mana yanjye vita uyu mugabo mama Vanessa ni narambonye igihe yabaragendeye cyangwa besa ayo makuru urumva uwundi uwundi munsi ndaba nica ntani imbere y'impembe ubyumva neza n'umugore mama Vanessa senior kandi ntibizamugwa mahoro no mama Vanessa muri cyana nano hano ku mpembe kugira ngo wumve ko ibyo mba nkubwira mba ndi seriye ushaka gupfa kukubwira iki wambwiye ngo umugabo mama Vanessa wa kabiri nawe yagiye ayo makuru rwose nako si nawe ahubwo yagiye kuko ni wambe ntabwo yigeze agenda hagiye mama Vanessa ndaza vuba hangano ndayakuzanira nano tumubaza ute se kuwa mbere atakwita gasheri uwa kabiri wagiye akose nyine urabizi neza ko yagiye urabyo byihora sinubwe ko ndi buguha makuru ejo cyangwa ejo bundi eh sinakubwira ko nkuzana makuru muri iyi minsi vuba cyane naba taragenda rero ara undi mucuru mana we erega buri anje nzarwanira imana yenda mpfa finia sera irwanira imu amasezerano meza jiste none nteye ubwo rero abantu nituvuga ibintu rega bajye bumva none nteye ubwoba n'ukuri ku imana umugabo wa kabiri wa mama Vanessa nawe yagiye uretse naba taragenda ndazana undi mucere hano none uwo mfite ikizi bite simusiga nagenda asaba imbabazi asaba imbabazi abanyarwanda manike avuga uti ni ukuri mu mbabare ubupfu n'ubupfayongo arebe ko atongera agakora imana bigakora ntawe udakosa nta n'utagwa nta n'udasubira inyuma byose byagiye bituwaho kandi witeka imana kongera akazamura ibendera ry'ubutsinzi none se basigiye bararamutse agiye agasaba imbabazi yakongera agahirwa n'urushaka si ko ijambo ry'imana si ko imana yantumye imana si ko yantumye yahirwa n'urushaka none se si ko yantumye icyo imana ishaka ni uko asaba imbabazi kandi agasubira aho yakoreraga umurimo w'imana yarangiza agasaba imbabazi bakamubohora bamara kumubohora akagaruka agakora yabwiriza kuri social media yewe niyo ndaza fata umupira wanditseho yaca no yiwe njye nirwa nkwambaye mwamamariza ko nabonye se asigaye yisiga utuntu buraya aba kigarutse muri ADPR ubwo ni ko kugwa kwa mbere intege nke zibanziriza ko kandi ibyo natabikora imana iramujyana kuri shada iramujyana kuri shada iramujyana mu ishyamba mu rwanda nta shyamba dufite umuntu yarishirizamo ndetse mageragere ndujya ijyana mu muvunizi uherekeje abantu bashenye urugo rw'undi wabyihoreye ibyo ariko gore se yigeze ariko ibyo se wabyihoreye ibyo wowe yavuze erega ni ko umuntu wese wakomeretse wumva umuntu wese wakomeretse avuga ko yagomeze kumutsimbarara hose ngo umugabo wanjye ngende abizi ntajya arwana niba atamukeneye se ko nyine akiri umugabo kuva marawe uza hano bingana iki zari n'igihe yaba ari no mu rwanda noneho ikintu kintu nigihe uriya mugore yaba ari igikombe hehe muyihoreje shaka nawe mukuru ujya umuha n'inganda nigihe yaba ari igikombe ariko naraye numvise ikindi kiganiro cyakozwe ku rugendo na pasiteri arabivugaho ari amajwi yakoreshwaga niwe n'ubundi yatanze
cyakiganiro bagikose ah kiriya kiganiro byo ni Claude bagikoze ariko nekereza ko nta handi ijwi ryavuye hanyuma yavuze ngo ntabwo uramugaba kimuke cyo byihoreye ariko ayongera cyamakantu aravuga ngo sinzi ibyo babaha ngo babibagize ingo za ngo sinzi umva n'icyo nicyo kinateye n'agahinda ngo sinzi ibyayo matoro nizo ngirwaho paste ziba iyo myuka iyo bya kumva icyo kintu iyo sinzi umwuka mu yandi magambo sinzi umwuka mama Vanessa yantereye umugabura muyobye byumva neza none sinzi nawo pasteli ba Mutesi ibyo bahawe ba Kristo sinzi ayo madini ubundi uwo ni umwuka w'Imana ni nkaho ariko yakavuze Mutesi se ni ibiki abahinzi ibyo simbizi ariko ikintu cyatumye uramudamu amwijundika cyangwa se amwishyiramo ni kubera ko yashyigikiye yaramushyigikiye bajya no kumuhemba ngo niho babayeho neza niho bameze neza none bagiye ariko ntabwo babishyize kuri kamera birashoboka ko babishyize kuri kamera ntabwo babishyize kuko twaherukaga bavuga ko bagiye bari kwitegura kuzajya kumuhemba birashoboka kumbe burya bagiyeyo birashoboka amageze ku irembo mwamageze ku irembo vita nakubeshe mwamageze ku irembo ngo haraba arabashoma 33 giye kumpereza eh mpamu nk'abatanu oya vita mbabarira none ho aya makuru yo aya makuru ngiye hari ibintu nshaka tuvuge ko amazu mu Rwanda kwishyura byatunaniye tuvuga ko hari ubuzima bwa ducanze ariko umuntu naguhamagara musengere umubwire icyo Imana ikubwiye nawe acumva ari nk'uko Imana ikimubwiye ariko abantu bo hanze barababaye bafite n'agahinda abo mu Rwanda rero none se si kimwe kuri kimwe impamvu yo mu Rwanda impamvu yo mu Rwanda rwanze rugasenyuka bigahura impamvu yo mu Rwanda bataba ubwo twa twibereko cy'abashumba batababaye cyane urumva nuko nundi we ntiwamubeshya kabiri urumva rero bantu b'Imana ndashimira Imana ko Uwiteka Imana abayakinije iminsi y'uburame nzajya mbivuga abantu nge ari ukuntu abantu bikomanga mu gatuza vitale bakavuga ibintu hano kuri social media nkaseka nkatembaga ngo bahanuye ngo ndimba atafungurwe ngo ngaho ngo bahanuye ibiki n'ibiki kandi ibyo twe twagiye tubivuga mbere mu biganiro abantu bibaza ibibazo biri mu itangazamakuru kandi nabihanuye mbere mfukamye hariya hari iriya modoka ureba uri ruguru kandi ntihabuzeho gatoya bimwe biraboneka mva rero ntago guhanu wari ukugera gutya cyangwa umuntu avuga n'ibintu by'ubukana cyane ari ukwamamazwa n'ubuhanuzi erega imana reka twamamaze naho itangiriro ryaba rito ariko amaherezo umuntu agenda yunguka rero njye nzavuga Imana mvuga ukuri ikibyimbye kimeneke icyo nzi cyo ni uko ukuri kuryana natwe iyo bakutubwiye kuraturya ukuri kuraryana kuraryana vita aya makuru yo nayo nari nkuzaniye abiteze ko nzavuga ibyo bumva kuko abiteze ko nzavuga ibyo bashaka nubu abantu njye baranyobera ari ikiganiro naraye nkoze nakoze ejo na dore imbogo umunyamakuru sinzi uko mubyita babyita twebwe turi kwibwiriza tubyita ngo umutwe w'ijambo ariyo babyitwa titire ariko n'ubundi byose ni kimwe aravuga ngo umusore
Ati nimba rinda dori bogo. Ati tubaguyeho. Kuko kuri tamuneri bari bashize ifoto yange na dori bogo. Ukiritse wese yahitaga mpamagara. Nge mbabazwa n'abantu batareba ikiganiro ubundi ngo bakirange. Ubundi ushaka kumva ikiganiro koko urakirebuka kirangiza. Ngo bamwe baratangira ngo urabona ngo ubwira ngo uriya munyamakuru ngo akureho ngo uriya ntuza. Tubabwire se inyanditse umusore. Niwe ko jiste ngende umugabo. Mutegereze uwo musore murebe ko mumubona. Ubundi abantu bakwiye kuba macuwa. Mutegereze murebe ko uwo musore mumubona. Ariko ngo urumva ngo amavuta umenweho ngo ejo bundi. Oya na ari amavuta namenweho vitari. Ni ikimenyetso cyane. Urumva. Adakunze pe. N'abandi bantu bose bakigireho. Urumva. Ntabwo njyewe nabwiye handitse umusore. Handitse jiste. Mufunguye ikiganiro murebye ibyo jiste navuze. Kandi ngongo ni wari gusobanura ngo kubuhanuzi bwaje ni iki ndabwira nge mutende jiste vuga ibintu nkanje nta muntu uje untegeka kuvuga ibintu nimba dore imbogo niwe nyiri guhanuzi yaramaje kunyemera ko mubwira ko ibintu byanjye ndamubwira ndamumusengera ikindi baba bashaka ni nta kindi ahubwo ikintu maje kubona ni uko abantu iyo bari kubona ugenda uzamuka ntago nta muntu washobora kumanura nakubeshye vitali keretse ari njye wimanuye kuko ndi hano kubera akazi Imana yampaye yego kandi ni neza hizampembera nzabivuga ntubyumve neza mbivuge neza ko umuntu akize kuri tamuneri wa muntu we kuba afashe tamuneri yanjye ni urugero agashyiraho na Shadibu ni urugero bitwaye iki nge bintwaye iki hari ibyavugiye mu kiganiro hari ibyakorewe mu kiganiro ugomba gukurikirana ugasobanukirwa hari umuntu wumva akireba gutya twatugambo tugenda tunyuranaho tunyuranaho sinzi uko mutwita urumva agahita wakanda comment we urumva nagiye mbibona mvuga ngo nshimishijwe no kuba yanga yapfuye umuntu yabonaga ako kantu ngo nshimishijwe no kubona yanga yapfaga naho ticyo kiri mu bicyo ariko nta nubwo akurikiranye ngo yumve impamvu mvuze ko nshimishijwe n'urwo rupfu urumva ahubwo ishara ku kiganiro nimba ugira umugisha kuko gufungura icyo kiganiro ukicare ukirebe nibwo uzatanga ubusobanuro buri nyabwo ni nabwo uzandika comment ikagira umumaro abantu rega n'ibi bintu abantu babisobanukirwe neza ntabwo introduction na titre ari byo biranga ikiganiro ntabwo ari byo rwose no ni nkuko ni nk'umuntu ubundi aba umuntu utazi gusoma ikintu kizamukubwira azareba ku gifuniko cy'inyuma narangiza kubita impapuro ntabwo umuntu azaba ari umusomyi w'ibitabo wapi umusomyi w'ibitabo areba kuri titre nyine areba ku gifuniko yamara kureba ku gifuniko akareba kubigize igitabo yamara kureba akajya kuri page ya mbere agahera kuri page ya mbere asoma uwo ni musomyi ntabwo igifuniko na content cyangwa se introduction bishobora kukubwira igitabo cyangwa se ikiganiro ariko se ubusi hari igihe twa hari igihe njye najyaga Nyabugogo nk'umuntu akazana ngo imvaho ukareba ukabona ngo ngo arunze ibitwaro ku mupaka w'u Rwanda ukareba urufuniko ukarugura ugahiga ahantu bashyize ibitwaro ariko ugasangamo ngo perezida ngo yavuze ijambo urumva ngo gutya na gutya ariko rero ni ukuvuga ngo abantu basobanukirwe bene ibyo bintu njyewe icyo nshimira Imana ndashimira Imana yashyize itangazamakuru ndanashimira Imana ko ibintu bya mama Vanessa biri kugenda bijya ku murongo n'umutima wanjye ukagenda uruhuka wana njyewe ingana ku musozi umutima wari kugenda uruhuka ariko umutima wa mama Vanessa uri kugenda uruhuka oya nawe uri kuruhuka kuko wari kumubwira niba urugo rwanda rwasenyutse akagenda agashaka undi wenda yamushatse azi ko ariho amahoro ye ari ntabwo yamushatse azi ko amahoro ye ari gute kandi yarigize gutya vita nubwo yamushatse yarazi impamvu yari yiherera niyo yize kuko ntabwo vita reka nkubwize ukuri twese tuba tuzi ukuri nuko twijijishwa kuvuga ukuri njyewe nimba nje nkashuka umugore wawe ukubyumva neza ngo ntago vitara ari uwawe n'abahanuzi babahanuriye barababeshye umugore w'agatorongera akagihuye n'urugero narangiza nkamusanga mu mutima nirambuka ni wowe urubavu rwanjye igisheke cyanjye imana yanihereye tukabana
Vitara akabimenya Vitara kirwa sembera baramusigiye abana amarira y'uwo rugo ruhinjuru ya mugabo ya niyo uri ya mugabo yabaricaguruzo gukoma mu Vanessa ariko amarira kare agahinjura mugabo papa Vanessa yajyaga henga urumva uri ya mugabo nawe abana ataye bakabura mata kandi ari we yaguraga abo bana ba Vanessa kawe watangira kuyanywa ayo marira yose yahuriye mu kirere bibyara ikintu bita inkuba bibyara ikintu bita inkuba ayo marira yawe mu kirere bibyara inkuba inkuba ngo mbwire uriya mu mama mu muryango wari gufatwa ati twarakubwiye uretse ko abantu bagira imitima yo kwihangana urumva uriya mugore afite icye kibazo urumva ukuntu akomerewe urumva nk'umuryango wa mugutu twigira iburayi ibyangombwa byabonetse ibyangombwa byabonetse ubu barimo bavuga nushaka usare ubabayeho mu buzima wenda birashobora ko pe anabo no mu buzima burya imana ukuntu yeranje ariko suppose ukuntu imiryango ye iri kumufata uwo si umugore we buri uriya mugabo we noneho nta nubwo ashobora kuryamana na mama Vanessa ngo asinzire no kumukora aba muryarya bari kuvuga nimbo n'itike nzagusota yo sheri iyi sheri nuba kuko nawe mu mutima wenyine arabizi ko harimo inkota iri kumubara iyo biza kuba batari abasitari byari kuba ntari urumva ariko kuko ari umuntu uzwi nyine umugabo erega nawe ubu yanyereye buriya njyewe nkubeshya sindi nzakuzanira amakuru ibyo rero mama Vanessa urwishigishiye ararusoma mama Vanessa akora iki sibwo nzahora nkiriri namanuka ajye kiribuze kumuhesha amahoro nagenda ajye kuri ADPR ari umushumba hasanga amuganiriza abwiti rwose mushumba nurabona natangiye kwitukuza ariko imana mbabare intege nkeya rwose ntawe bitabaho ntarebe ko ari kajise kari kubivuga agataha igihari barangize bamuganirize bamuhe inama kandi nabo baramwakirana yombi amara kumwakirana yombi asenge igicano yabo bihagaritse ibinyamakuru yabo bihagaritse kubwiriza bihagaritse abanza ajye mu mujyi umwe w'iki witorera ADPR ikunda kwakira umuntu habaye nk'igaburo umunsi bazabona ko koko agenze neza arari no kwibohora agaragaza intege nkeza yewe nashaka nubwo atasobanura na papa Vanessa telefoni papa Vanessa guti rero mbabarire urumva hanaha rwose byajya bigenda gutya ariko mbabarire bo narimo akiranuka abwira uriya mugabo amubwira ati umuhore nawe nagusenyeye urugo ariko ndakwinginze subirana urugo rwawe biracyari mu maguru mashya ntacyo bitwaye ubundi mama Vanessa ejo ndi tuzamutahira ubukwe mama nawe none urugo rutazongera gusenyuka nimba zari papa Vanessa nimba zaba rundi simbi ariko ku bana rimwe se ndi bibaho wapi ntibizakunda biriya ntabwo nakubeshya ya na police yafunga umuntu mama yibye urugo rw'abandi yararushenye urumva yararushenye uri kubyumva neza ubwo rero kuba yararushenye fetare na polisi ntirwana gumana ko nago utarandi makuru uriya mugabo ushobora kuba yaranamenye akaba yaba yisote yakigendera urumva none ubwo ni abagabo baba ari babi uriya mugabo ntago yari mubi umvishe ko yabivuze umugore we yabivuze umvishe ko bari bamaje no kujya amaje kujyana abana bitewe n'imbeho n'iki yamusize kubera abana yabajyanye agasanga umugabo yari kusanyije agura n'akamodoka kuko ataki noneho kigozi itamurebaga n'ibiki twa dufaranga aguramo iki akamodoka nta nubwo uriya mugabo ari igisahira nda nyine uhita ubyumva uhita ubyumva ariko rero ngo umuntu waje azanye na korona nimba yaratewe muri nta muntu tuba ubuhanuzi twe tujye tubwira nimba yarana ubwo njye nase nibaza utese mama Vanessa yagiye mu rukingo rwa korona AstraZeneca cyangwa yagiye ari ntuza ngo yazanye na korona
ukuntu rero kwa mutemuro icyo kibazo urumva ariko nanone icyo nabwira mu Vanessa ariko ndaza kubaza umuntu w'i South Africa de icyo nabwira mu Vanessa iyo urugamba rukomeye barugiye kurangira ahubwo nacunge rurangire mu nzira iriyo utarangira apfa atari ugupfa byo kuva mu mwuka Samugo ageze ngo afashe mikoro ndo amurusha amavu. Ko nabikore mu nzira nziza. Ubu ni wari ko nitumwe. Kanda warabwiriza. Nisi umuntu arajya kubwiriza ari akatira abantu ngo bamuvugizaga imbunda ari gukubitwa. Ngaho none bivuga buto. Ngaho ubwo none bagiye kumuvugiriza iki? Ingoma. Induru. Oya reka tujye tumwizanye ubwo. Wese ibyo nivuga butumwa. Nisi ubwo ni ubuhamya. Nese abagore bari mu hariya bose bagize babafite ingo ziri mu manegeka. Ngo izimaze izasenyukiye ari ahantu n'izingana iki. Navuze nitonze kugira ngo nari gukora na wewe ndizahagije. Mama arababaje yanteye agahinda. Mu gihumbi kuko ari kwidogadoga. Ewe reka Imana mana mushaka kubanguka. Sorry akigari gutatu gisoze ange ka makuru warumfitiye yarangiye yarangiye reka tugisoze ariko nuko byari bimeze nababaye imitima nzajya nkomeretse ijye yangana nje sindi imana ijye nkihangana nanjye biba byankomerekeje umuntu uzi umwuka wera agenda gukora ibyiza ze mu buryo bw'imana yanagaruka naca bugufi kandi ibintu byaramenyekanye kandi nje na erega ni ibintu babyigaragaza rero ijwi ry'uyu mubyeyi mwaryumviye kandi n'ibindi byinshi bigiye kuzaza bikurikiye nababwiye ko ntazatuza ntazaceceka mu gihe cyose umuntu azakurikiye ntarimo numva kandi kiri kwangiza izina ry'Uwiteka n'u Rwanda nk'abanyarwanda ukuntu Imana yagiye idutabara inaturengera ikaturengera bamwe ikadukura mu bubobo abandi ikabakura ahantu hakomeye abandi batarambaraga bakambara abandi batararyaga tukarya ntabwo twakagombye kubeshera Imana ubwo twakagombye nimba ari intege nkugize zigire ku giti cyawe ugaruka imbere y'Imana ariko nuko twese twagiye tugaruka imbere y'Imana nago igihe duhagazemo igihe turi gusiganwa n'ubugingo igihe turimo dusaba Imana ngo duhe ubugingo igihe turimo dusenga Imana ngo tugirire neza nago iki gihe turimo turwana na cyo Satani yahagurutse ntago twakagombye kubeshyera Imana twakagombye kubuka Imana yadukuye nimba ugize intege nke ukatuye intege nke zawe ubundi Imana ikakurengera Imana ikagutabara rero Imana ibaho umugisha mwinshi cyane kandi nubwo Yesu ndamuvuze gusa ni muri bwumve ko ari Yesu muri bwumve ko ntanze amazimwe ariko imitima y'abantu iri bukire ndayizi kandi ni Imana yampaye ubutumwa ngomba kuri iki kibazo narabutanze niyo mpamvu rero ijwi rikivuga kandi ni impanda y'Imana igiye kuvuga twiyarure Imana iduhane umugisha amen reka duhe nimero za telefone kugira ngo umuntu wagukenera nimero yanjye ya telefone ni 0 7 2 7 2 137 niyo nimero yanjye ya telefone nijye kwitaba nijye wamugara wambwira kugusengera nkagusengera Imana iduhane umugisha nta n'uwo njya ambwira ngo azaze ku rusengero nyoboshye ndagusengera n'umumagara ngo nzi wawe nzaza n'umuhamagara ngo musange ku kazi nzagusanga n'umuhamagara ngo musange burayi nzagusanga n'umuhamagara kuko vitara ikintu njya nshimira Imana sindangambanira igihugu sindanafungwa wenda haboneka ibibazo byatuma ntabwo ibyangombwa oya rero aho wamamagara hariho hose Imana iduhane umugisha kandi Imana itugirire neza reka nanase ariko utarasenga hari umuntu ni commentije nona yitwa ngo fofo wa Yesu yanditse aravuga ngo nzaba ndeba Imana uburyo izaca gusangiye narakarangiye kantera stress nzajya nisomera bibiliya niturize nge nayobewe ukuri kw'ibi bintu ni ikiganiro cya kintu wakoze utanga kuri aya makuru ya
wenda mbere yuko gore urumva ukuri yagiye kukubona saa kubona kuri arakubona kanya araje kukubona ngo ni comment zo none ndavuze ngo wagenda ikomeza tayisubije nubwo nyine sinagaruka kuri comment zose mva ni nanyisha ni nyisha cyane ngiye nsomya kaje none eh ngiye comment ni sinazireba sinazireba namenye bya comment ushaka kuyisoma kararwayo umutwe kabisa adusenge imana ibaho umugisha mana turagushimye tugushimiye kuri imana igira neza tugushimiye kuri umwami wawe n'uhabwe icyubahiro aya masaha twa turi ku mpemburo ku bw'iki kiganiro uko ari wampaye ubutumwa ngo mbuzane ndeha abanyarwanda n'isi kugira ngo uyu mubyeyi abashe kukwegera kandi ijambo ryawe rivuga neza ko gusenga k'umunyabyaha ari kizira imbere yawe turakwinginze cyane uyu mubyeyi umubohore kandi umuhe imbaraga z'umutima umuhe gukomera umuhe kumenya inzira akwiye kunyuramo n'uko agomba gutwara ibintu kuko niwe wenyine wabasha umutima we kandi uyu mubyeyi nawe urugo rwe rwasenyutse umuhe kwihangana umuhe n'umutima wo kubabarira umugabo we kuko agiye kumusubiraho bakongera bakabana ndagushimiye rero ukomeze kwigaragaza muri byose ni mu izina rya Yesu amen.